akubitsa ibanga abandi basinziriye, aguhata ishyushyu abandi bakanywa amazi, aguhora hafi inshuti ya buri munsi, na wundi bahwanye niwe nomero ya mbere. Kukoze neza kushobora byose, nubwo naca mu bikomeye ndabizi neza ko wanesheje. Abantu nibagukunda bakakuvuga neza, jya wibuka yuko hari uwagukunze bwa mbere. Uwo ni Yesu intwari ku rugamba, na wundi bahwanye niwe nomero ya mbere. Abantu nibagukunda bakakuvuga neza, jya wibuka yuko hari uwagukunze bwa mbere. Uwo ni Yesu intwari ku rugamba, na wundi bahwanye niwe nomero ya mbere. Akubitsa ibanga abandi basinziriye, aguhata ishyushyu abandi bakanywa amazi, aguhora hafi inshuti ya buri munsi, na wundi bahwanye niwe nomero ya mbere. Akubitsa ibanga abandi basinziriye, aguhata ishyushyu abandi bakanywa amazi, aguhora hafi inshuti ya buri munsi, na wundi bahwanye niwe nomero ya mbere. Yageze kwa Lazaro, Lazaro barazutse, ahuye na Yakobo abamuhinduriye izina. Ibuka nawe ni byinshi yagukoreye, na wundi bahwanye niwe nomero ya mbere. Yageze kwa Lazaro, Lazaro barazutse, ahuye na Yakobo abamuhinduriye izina. Ibuka nawe ni byinshi yagukoreye, na wundi bahwanye niwe nomero ya mbere. Akubitsa ibanga abandi basinziriye, aguhata ishyushyu abandi bakanywa amazi, aguhora hafi inshuti ya buri munsi, na wundi bahwanye niwe nomero ya mbere. Akubitsa ibanga abandi basinziriye, aguhata ishyushyu abandi bakanywa amazi, aguhora hafi inshuti ya buri munsi, na wundi bahwanye niwe nomero ya mbere. Tumukomera amashyi umwami wacu. Haleluya. Abazi neza Yesu bajya bamwita Rubasha, abandi nabo bati urangiza rwa burundu.
Petero nawe ati uri Kristo Yesu na undi muhwanye uri nomero ya mbere. Abazi neza Yesu bajya bamwita Rubasha, abandi nabo bati urangiza rwa burundu. Petero nawe ati uri Kristo Yesu na undi muhwanye uri nomero ya mbere. Akubitse ibanga abandi basinziriye, aguhata ishyushyu abandi bakanywa amazi, aguhora hafi n'inshuti ya buri munsi na undi bahwanye niwe nomero ya mbere. Akubitse ibanga abandi basinziriye, aguhata ishyushyu abandi bakanywa amazi, aguhora hafi n'inshuti ya buri munsi na undi bahwanye niwe nomero ya mbere. Shyiramo amashyi turebe. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Umuhanzi wacu Imana imuhe umugisha. Ufashwa biremewe. Niba urumva icyo Yesu yagukoreye mu mutima wawe, ufashwe aho wicaye cyangwa se unazamurira Imana icyubahiro. Amen. Ijuru n'isi havuka ikibazo cyo gucungura umwana w'umuntu, abamarayika bizima n'abakuru, habura n'umwe wo gucungura umuntu. Umwami Yesu ati ndabikora, arabikora. Yesu n'umugabo. Umwami Yesu ati ndabikora, arabikora. Yesu n'umugabo. Ni Yesu, burya ni Yesu, ni Yesu intwari ku rugamba. Ni Yesu, burya ni Yesu we, ni Yesu niwe wabikoze. Oh, ni Yesu, burya ni Yesu, ni Yesu niwe wabikoze. Ni Yesu, burya ni Yesu, ni Yesu intwari ku rugamba. Ni Yesu, burya ni Yesu we, ni Yesu niwe wabikoze. Oh, ni Yesu, burya ni Yesu, ni Yesu niwe wabikoze. Shyiramo amashyi twumve. Joro ari bugambanirwe, yahamagaye abe arabagaburira. Ababitsi ibanga ab'isi batazi, abaha ubuzima basezeranya ubugingo. Ababitsi ibanga ab'isi batazi, abaha ubuzima basezeranya ubugingo. Ni Yesu, burya ni Yesu, ni Yesu intwari ku rugamba. Ni Yesu, burya ni Yesu we, ni Yesu niwe wabikoze. Oh, ni Yesu, burya ni Yesu, ni Yesu niwe wabikoze. Ni Yesu, burya ni Yesu, ni Yesu intwari ku rugamba. Ni Yesu, burya ni Yesu we, ni Yesu
niwe wabikoze. Oh, ni Yesu, burya ni Yesu, ni Yesu niwe wabikoze. Haleluya. Bamucunaguza bamufuka mu maso bakamukubita batihanura n'indugu ukubise ninjye nawe yarwanagaho. Oh mwene data ninjye nawe yarwanagaho. Ni Yesu, burya ni Yesu, ni Yesu intwari ku rugamba. Ni Yesu, burya ni Yesu we, ni Yesu niwe wabikoze. Oh ni Yesu, burya ni Yesu, ni Yesu niwe wabikoze. Ni Yesu, burya ni Yesu, Yesu intwari ku rugamba. Ni Yesu, burya ni Yesu we, ni Yesu niwe wabikoze. Oh ni Yesu, burya ni Yesu, ni Yesu niwe wabikoze. Ni Yesu, burya ni Yesu we, ni Yesu niwe wabikoze. Oh ni Yesu, burya ni Yesu, ni Yesu niwe wabikoze. Kubibutsa ko ari Yesu wabikoze, dutere haleluya cyane. Mbariza mugenzi we ngo ari ko nta morale mufite mu nzu y'Imana. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Abibutsa ko ari Yesu wabikoze. Haleluya. Amen. May the Lord bless you. Murambura amaboko mumuhesha umugisha. Imana igira ite. May the Lord bless him. Amen.